Ese reka mbaze umukwe, ibintu byo guteka ubizi neza? Mana ishimwe. Ni wowe ugiye kugaburira abantu bari aha, wazanye umuryango, ariko hari n'abaguhekeye. Ubwo rero uyu mutsima bagiye kukuzanira isiniya tugaburire twese, ariko nyine ibintu aho bitunganyirizwa njye simpazi, ni wowe n'umutetsi wawe, muhere kuri ibyo ngibyo, ngo mu kanya n'ikinyobwa ndaza kubabwira. Turebe rwose niba umukwe wacu aramenya ibyo mu gikoni bizima byanga, ngo nyine nta kundi kubita. Aha, yego, ariko ayo mashyiga, yego. Oya, ntibirashya, ntibirashya. Yego. Hanyuma rero tukiri aho, baguhereza icyuma ufite ugufasha, ufite ariko ye ucyo aya mashini makeya aho rwose nuko bazajya babigenza mu kwakira abashyitsi. Mwambwiye ngo nta shyari mufite, ariko mwambwiye. Hanyuma ntekereza ko iki gikorwa bafite abaraba bakibakorera, bagiye kubafasha gutunganya uriya mutsima. Nibarangiza kuwubatunganyiriza, ndaza gusaba umukwe. Nawe murabyumva, ni mubyumva, ariko ubundi muzehe, Mana imbabarire nako. Ariko se nk'ubu uyu mudayimoni aje ati nk'uyu mudayimoni ahingutse hano gute? Umukwe wacu tugiye kumusaba atubwire, wowe n'umugeni wawe.